munsi ni umunsi wo gutangiza revolution ya revolution. Ifirimbi yanyu buri wese ayibike, mushyigikire opposition iharanira impinduramitegekere. Ariko kandi agatsiko nako gashatse guhinduka kakava mu bugizi bwa nabi, nako kakayerekana ko gakunze u Rwanda katakiri mu iterabwoba, mu kinyoma no kwikubira ibyiza by'igihugu byose, nako kaba kagize neza kandi nabo n'abanyarwanda n'abavandimwe. Igihugu twaza kibanamo neza dutuje, tugatunganya. Ya padiri avuze ko Kagame yapfuye, akabivuga akavuga ati niba mushaka kunyomoza mumuzane, mukamubura. Yamubuse kuki mugomba kumwibasira, kwibasira abantu ngo bavuze ko Kagame yapfuye. Ese muri se ntazapfa munyomozi muvuga muti padiri urabeshye. Habuze n'umuntu n'umwe wakorekana Kagame, ahubwo bagomba kuzana iterabwoba ngo biki bukinjira no muri vie privé yanjye. Oya, njyewe iriya ni style yanjye, kuko navuze ko ndi umurevolutionnaire. Ntabwo turi mu monarchie aho umuntu ajya kuvuga umwami akabaza agaturuna ururimi mu rurimi munuza karindwi mu kanwa kagira gute. Nge nakubwiye ko turi muri revolution. Twamye uko za regime zagiye zihinduka, nta na rimwe twiye tugira maturation revolutionnaire. Twamye zihindurwa n'abanyamahanga, noneho bo bakadukobota bakaduplasa. Mu minsi ishize twumvise Padiri Thomas Nahimana na Sylvestre Nsengiyumva basa n'abaterana amagambo. Muri iki kiganiro tugiye kubumva bombi, ariko noneho tureba aho batanga ibitekerezo bindi ku bijyanye n'imibereho y'abanyarwanda, ku bijyanye n'imiterere y'ubutegetsi no ku bijyanye n'uko babona igihugu cyakagize ubuyobozi bwiza bwatuma abanyarwanda bose babaho neza batera imbere. Twari twifuje gutumira aba bagabo bombi mu kiganiro kimwe, cyakora ntibyadushobokeye. Turifashisha rero ibyo batangaje buri wese ukwe. Sylvestre Nsengiyumva, ikaze kuri Radio Urumuri, turagusuhuza. Kumve wowe uko ubona ibi biha abanyarwanda barimo. Bamwe bavuga yuko harimo ibintu by'igihirahiro, aho n'icyorezo cya COVID-19 cyatumye ibintu bihumira ku mirari. Uretse ibyemezo by'ubutegetsi bwafashe mu rwego rwo gukumira no gukomeza kwirinda iki cyorezo, hari ingamba waba ubona zanafashwe kugira ngo imibereho y'abaturage yo guhungabana, abantu bakomeze babone ikibatunga n'ibikorwa n'imirimo aho bishobotse ibashe gukorwa. Ubona mu by'ukuri ubutegetsi bwitaye kuri icyo kintu? Urakoze Jean Claude. Watangiye uvuga nyine yuko igihugu kiri mu gihirahiro, ariko mu by'ukuri amfite ntabwo kiri mu gihirahiro gusa kubera covid. Igihirahiro cya mbere kinatuma hari urusaku rwerekeye cyane ubuzima bwa Perezida Kagame no kuba ariho cyangwa atariho etc. Igihirahiro kiri cya mbere gishingiye ku magambo, ku mazina abiri. Navuga hano gishingiye ku izina Mukwege n'izina Rusesabagina. Nuko wenda abantu jitoma byabace muri humye, kuko nyine barangariye muri ibi byo kuvuga ngo Kagame yarapfuye cyangwa ntariho. Ariko mu kiganiro nyine uwo Kagame aherutse gukora, wabonaga ko ari nacyo cyamuhagurukije cyane. Yavuze cyane kuri mapping report n'ikibazo afitanye n'abazungu bo muri Western Occident. Noneho aravuga ati barashaka kunkuraho ngo bansimbuze Rusesabagina. Urabyumva nuko yavuze. Bwari ubwa mbere Paul Kagame avuga ko abazungu b'i Buraya bashaka kumukuraho
akanavuga n'umuntu bashaka kumusimbuza. Atinda rero kuri cyane kuri ya bya mapping report, kandi tuzi nyine mapping report yuko ari mu kwegeye muri minsi wayizamuye, tuzi nuko Kabarebe yikomye mu kwegeye muri iki gihe. Rero igihirahiro mu Rwanda turimo gishingiye aho ngaho, wenda nzabigaruka ikindi gihe, cyaba ari nacyo gituma wenda Perezida Kagame muri minsi atagaragara cyane. Byahuranye rero na covid, ngere ku bya covid, noneho bisa bihumye kumera, ndetse bigatuma amasesengura yagorana, kuko ntumenya igikorwa kubera covid cyangwa igikorwa kubera biriya navuze haruguru. Gusa turebera hamwe très rapidement ibikorwa hariya muri covid, kubyerekeye covid corona, n'ibidashoboka mu Rwanda. Ubundi biriya bya covid hari za angle nyinshi nk'eshatu cyangwa enye biba bishingiyeho. Icya mbere ni biriya byo kwirinda, byo bita twakwita prevention protection, urumva ibyo ngibyo. Icya kabiri voilà, prevention protection ari byo nyine birimo ziriya mesure barrière, distanciation, social distancing, gukaraba intoki na birya byose na birya byo gushyira ku munwa etc. Noneho indi axe ni immunité ni bya bindi byo kuba abantu bashobora, kubera ko ari virusi ishobora gusirikira cyane, noneho abantu bageraho bakayigiraho ubudahangarwa ikikiza ubwayo. Icya gatatu gikomeye cyane ni ibibazo covid itera muri sosiyete, uko bigomba gukemurwa. Ibyo rero nabyita la solidarité. Solidarité rero irimo ibice bibiri. Igice cya mbere ni nakwita solidarité ya leta, uko leta igomba gufasha abaturage kubera ibibazo covid yateje, noneho kuko ni inshingano zayo. Noneho hakaba la solidarité communautaire, uburyo abaturage ubwabo bagomba gufashanya kugira ngo babisohokemo. Maintenant u Rwanda rero cyo byakoze kubyerekeye biriya bya prevention protection barrière, mu Rwanda bakoze iki? Icyo bakoze, bahise twarabibonye bafata ibyemezo radicale byo kwigana ibyafashwe hano mu Buraya no mu bihugu bikize. Ibi rero bigaragara neza yuko bidashoboka mu gihugu nk'u Rwanda. Byonyine masike igura amafaranga 500, kandi 500 abantu mu Rwanda bashobora kuyakorera ku munsi, ngira ngo uzi uko bangana ibyo sinabitindaho. Masike ariko barazambaye Sylvestre na Nsengiyumva. Justement nari ngiye kuhagera. Yego. Masike igurayo etc. banuza za gel hydroalcoolique uko zihenda, isabune ubwayo uzi ukuntu ihenda. Alors icyo rero bakoze politique, bahisemo la capitale, umujyi la capitale, donc umurwa mukuru, abariho bavuga ko bagiye guproteje, kubera niho honyine bashobora kubona twamuhaye duke, nubwo uretse naho batabishobora, ariko nibura hari abantu bakeho mu mujyi bashobora guproteja bakoresheje biriya byose ubona. Burya ni mu mujyi, ko mu cyaro ntabwo bishoboka. Mu cyaro ntabwo abantu bafite remoye, kandi leta ntifite ubushobozi bwo guha abantu za masike ngo igende izironuvura etc. Niyo yabaza zindi za tissu z'imyenda, nta bushobozi bafite bw'amasabune yo kubifura tusa.
donc biriya rero biriya biri mu mujyi kandi nabo hakabamo dimension ya affichage mbese yo kwerekana kuko no mu mujyi ubwaho ntabwo bishoboka hose gusa naho abantu babona kuko kandi ibi bisanzwe nyine muri politiki y'u Rwanda yuko ibintu nk'ibi byose bigarukiraho abantu b'abanyamahanga babona. Icyo ni kimwe. Donc za mesure barrière ntizishoboka na prevention protection burya nishoboka. Bahisemo no guproteja abantu bakeya. Abandi ibibabaho bitewe na covid hari ukurwara ari ugupfa n'iki byose hakaba ingamba za balisage zituma bitamenyekana. Ntidushobora kumenya abantu bapfa mu cyaro, ntidushobora kumenya abarwara, ntidushobora kujya. Hari indi axe nibagiwe niyo nita prise en charge sanitaire. Kuko iyo waproteje nyine ibyo byo gukingira kugira abantu batayirwara, ariko hari abayirwara rero nabo hari uburyo bagomba gufatwa nshari kuvurwa. Mu Rwanda ntabwo ashobora kuboneka par exemple biriya bya soins intensifs, ibitanda bya soins intensifs bihagije. Kubonye ko n'inaha i Burayi mu bihugu bikize cyane twamaze amezi n'amezi barabaye débordé barabuze ibitanda. Noneho washyiraho n'abarya abandi bagomba kujya muri za respirateur bandi bashyira ibintu mu byo kubafasha guhumeka. Ku respirateur mu Rwanda sinzi niba hari izirenze 2 cyangwa 3. Urabyumva? Donc la prise en charge sanitaire ubwayo ntishoboka. Ngira ngo abantu bagomba kuba baririye bakimara ariko benshi bashoboka bakaba bafite kare agapfukamunwa uretse no mu mijyi n'ahandi akaba ariko bimeze. Utubwira niba leta itarabaye yaragize uruhare rugaragara mu kugoboka abantu kuko hari n'imfashanyo yaje yo muri urwo rwego rwo guhangana na COVID-19. Sinzi nkamwe mukurikirana niba mwaba mwaramenye niba yaragiye inakoreshwa neza kuko kwari kugira ngo inagoboke n'igihugu nk'u Rwanda kirimo abaturage basanzwe bifitiye ubukene. U Rwanda burya uko mwarusize nge narubayemo hariya kandi narubayemo nkanuye nk'umusocio economiste. U Rwanda rushya ntabwo rwahindutse cyane. Ni wowe ukuza u Rwanda ni abanyarwanda bashobora kubona amafaranga yo kugura amafaranga 500 ni bangahe? Burya ntabwo ari benshi. Amafaranga 500 ni menshi cyane mu cyaro keretse niba mwarabyibagiwe. Kandi nta cyahindutse ariko akundira ikimeze. Wabonye reba nawe ubwawe mu Bufaransa aho ngaho uri na hano turi za miliyari hani Burayi badeburutse miliyari 750 zo mu Rwanda. Ibya mfashanyo babonye uretse ko banayibye nk'uko basanzwe bimeze tusa, ariko ibya ni nk'agatonyanga mu nyanja kuri ibi bya covid. Byonyine pour la solidarité gouvernementale no gufasha abantu bakoraga babuze income, babuze revenu, batakibona imishahara, ukabagenera amafaranga batunga buri kwezi muri amezi 6 dushize. Ntibishoboka. Meme n'abafonctionnaire ba leta ntibishoboka. Reba abantu bakoraga muri za entreprise privé zababrije yo kubirukana, kubagabanya cyane barabirukana. Urabyumva? Donc ikindi leta guha abantu ibyo kurya. Wabonye bya bindi bya kinamico bakoraga bavuga ko batanga ibiryo, haje kuboneka abahungu batinyuka bakora ama video yerekana ko abaturage amfete ibi bavuga bati nta biryo tubona no kubeshya ati ahubwo ati baraza bakabwira abacuruzi ngo nibazana amafaranga. Abacuruzi basanzwe deja barimo guhomba kubera ko nyine nta covid, bakabaka amafaranga donc bakahombya kurushaho ngo bagure ibiryo ngo byo kujya gutanga muri za quartier. Nabwo bagera muri za quartier abaturage babonye ko babivuga bakaba bati baraziha bene wabo, haba hari liste y'abantu nyine bya bindi bya clientélisme dusanzwe tuzi. Donc la solidarité gouvernementale ntishoboka. Ikintu cyashobokaga ni solidarité communautaire, no kuvuga
nyarwanda bagafashanya. Ikibazo cyabaye nuko kuva leta regime nshya yazaho umuco waratakaye wo gufashanya. Ntabwo abantu bagifashanya nka mbere. Umuntu we ubundi nko muri quartier mwabaga muteye mu biryogo n'iki, wabaga umunyu gushiranye ukajya ku muturanye akaguha umunyu, amakara akaguha nk'amakara 6 uwo munsi ugateka etc. Ubu ntabwo bikibaho. Niba binahari byaragabanutse cyane bikabije ibyo, kandi ndi kubivuga kuko narahabaye. Maze imyaka 10 narahavuye, ariko abantu bose mbazi Kigali bambwira ko byikubye kabiri. Abantu b'abanyamwigendaho biteye kwiheba. Ku bijyanye na politike y'igihugu n'ubutegetsi, waduha nk'ingero z'ibyo bari gukora bigatuma abaturage bacuma iminsi? Ikintu bari gukora ariko ntibashobora kugikora kubera ko bitandukanye na fondamento z'iyo regime. Iyo regime fondamento zayo no kuvuga ngo faire la marque de fabrique, no kuvuga ngo turihagije, turi bambere ku isi, turambere muri Afrika, turambere mu karere, turambere mu bintu byose. Ubundi ikintu bagombaga gukora ni ukureka les organisations humanitaires bakemera yuko bigoye etc, yuko batayimetereza. Noneho les organisations humanitaires za PAMU n'ibindi bakazana ibiryo bakadistribuira abaturage. Ariko hari ikintu ngira ngo mubwire Jean Claude. Yego. En fait mu by'ukuri ntabwo covid inafecta cyane burya abaturage bo mu byaro. Yesu nabo bararwara bagapfa kurusha uko tubitekereza, ariko burya covid mu Rwanda ni ikibazo cyane ku bantu n'ubundi bari connecte, abantu bo mu mijyi, baba mu mijyi, abantu bavoyaja, abantu nibo babaye affecte cyane, urumva? Kuko abaturage bo nkuko ndumva wabivuze cyangwa twabivuganye mu gikari cy'iradiyo, abaturage bo n'ubundi bari barasanzwe baracakaye, babaho nabi, urumva? Bari basanzwe babaho nabi. Ikintu gusa ikibazo nuko kubera ko babaho nabi, ya immunity navugaga yabo nyine ishobora gutuma barwara cyane. Ariko ubundi mu mibereho muri imibereho yabo ntabwo yagabanutse cyane kubera ko haje covid. Kuko niba za entreprise zarahagaze gukora, niba ibiki byarahagaze gukora, ibyo ngibyo abaturage ntabwo byabafixe, ko n'ubundi nta redistribution de richesse yari hari, ntabwo amafaranga n'ubundi yabageragaho, umutungo w'igihugu ntabwo wabageragaho, n'ubundi bari batinzwe no kugrata hariya mu byaro twaturima nyine baba bafite. Kuri wowe bagombaga kureka abaturage cyane cyane abo mu cyaro bakikomereza imirimo yabo y'ubuhinzi, y'ubworozi n'iy'ubukorikori. Kuri wowe wumva bataragombaga kuyikora mu nkokora ngo nuko hari icyo cyorezo? Exactement, bari kubireka. Niko nari kubigira iyo mba perezida w'u Rwanda. Kuko ni nahanga babonye ko byatangiye gukora ntuza confinement local. Nge nari gukonfina imijyi, nka konfina nk'umujyi wa Kigali, kandi nabwo quartier zimwe na zimwe. Donc nka konfina ahantu hagera abantu bavoyaja bagera gute, nka konfina. Noneho mu byaro ukareka abantu bakaguma bagakora, noneho ukanoherezayo noko cyane cyane mu mijyi niho wagomba gushyira aide humanitaire. Muri za quartier pauvre handi abantu barya uko bagiye gukora ubukarasi etc, akajya aide humanitaire. Naho abaturage ukabareka bakaguma bagahinga, bagatungwa nuko basanzwe bahinga. Gusa évidemment hakaba iriya sensibilisation kuri za mesure barriere ababishoboye kwa ikaguma ikaba sensibiliza ko indwara yari kameme. Iyo hari abaturage bavuga ko batabona abategetsi, abanyapolitike bari ku butegetsi, ko batababona
mu bikorwa bakabaye bababonamo nk'uko bikwiye, ari naho banagera no ku mukuru w'igihugu bakavuga bati ntitumubona ahumuriza abaturage. Nawe niko ubibona cyangwa ubibona ukundi? Niko mbibona. Ntabwo uretse ko hari ikintu cya mbere tugomba kamwe muri covid, uretse wenda njya numva abantu bavuga ngo Paul Kagame ngo najye Nyamirambo ngo mu baturage etc. Muri covid tuzi ko muri bihugu bya Afurika ndetse n'ahandi hose ntabwo habayeho abaperezida benshi bagiye gukora za bend of full. Ibyo byakozwe na Nkurunziza akiriho, ariko nko kujya imbere y'abaturage buri wese yambaye ka gapfukamunwa mutegeranye, noneho ukababwira uti gahunda za leta mu bihe nk'ibi ngibi kugira ngo tubashe kuba twabona ikidutunga ubuzima butahagarara. Uwabonye muri Tanzania Magufuli aragenda akashyikirana akavugana n'abaturage be, Perezida Ndayishimiye mu Burundi nuko n'ahandi. Ibi nibyo. Par exemple njyewe ikintu kinangaza nuko Perezida Kagame nubwo atasohoka wenda, kuko ibyo uvuga ko nibura basohoka njye simbibona cyane. Abategetsi bajya kubonana n'abantu gukora amanama, ariko niyo atasohoka akajya akora regulierement kenshi nka rimwe nibura mu cyumweru, akajya nko kuri televiziyo akagahumuriza abaturage, akavuga ikibazo cya covid, akavuga iki byose, akavuga ingamba zigezweho, nka kurya baba bakoze communique za leta ya guverinoma, wakajya hari akazi explicita wenda n'abaturage akamubaza ibibazo. Ibyo ngibyo mbona bibura. Ariko nkuko nabivuze ngitangira, nkeka kandi nkuko nawe wari ubivuze, nkeka ko baprofise ibi bya covid kugira ngo bakemure rya korosi, mbese abe ahangane Perezida Kagame na rya korosi rya geopolitique navuze haruguru, bagomba kunegosia uko ashoboye kose, kuko biragaragara ko hari amahina ya geopolitique mu karere kandi ko bimureba cyane. Kuko urabona, wenda ndangiriza aho, urabona nka energy yashyizemo mu gufata Rusesabagina. Niba warakurikiye urubanza rwa Rusesabagina wumvise ukuntu bamunetse, ukuntu bakoranye na FBI yo muri Amerika, ukuntu bakoranye na Sûreté Belge y'Ababiligi igihe kirekire, ukabona ko ari akazi kandi kariya kakozwe au sommet de l'État. Biriya ntabwo byakozwe n'abandi bantu, byakozwe na Presidence. Ibyo bibazo byose rero bikomeye, ubuzima butoroshye muri iki gihe, abantu bavuga bati kuki ubutegetsi butagerageza kubikemura. Noneho uruhare rwa opposition, rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, rurahari kuko bikwiye koko mu bihe nk'ibi bitoroheye abanyarwanda. Uruhare rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, abo bita opposition, ntiruhari muri covid, na mbere nta rwigeze ruhaba. Uko niko bimeze, kwa nta kintu covid yashobora kubihinduraho. L'opposition nigeze kubikora ikiganiro nise business za opposition nyarwanda, urakizi kiri kuri chaîne yanjye. Iri muri position, ikintu kigaragara wenda mvuge opposition iri gukora nuko nayo yarangije. Benshi muri aba nyine baba bafite za information, kuko bari mu bihugu bya Occident n'iki byose, barangije kumenya ko ayo mahina navuze haruguru ahari. Ibyo barimo bari kwipositiona. Mu minsi yashize bakreye birya bya builders, barimo bari positiona Rwanda Bridge Builders. Rwanda Bridge Builders, iteme rihuza nyine abanyarwanda. Yes. Donc biragaragara ko bitavutse comme ça. Hari les acteurs externes, no kuvuga ibihugu bishaka ko regime ihinduka kandi bifite ingufu, byaba ibyo muri Occident cyangwa mu karere, biri inyuma ya biriya. Donc l'opposition nta kindi ishobora gukora ni ukwipositiona. Nyamara se
ko hari ibikorwa bimwe na bimwe ngira ngo nkubaze niba utabibona, nk'ibijyanye n'uko iyo hari ibibazo bahaguruka bakabivuga, bagategura n'amatangazo akomakoma abwira abari ku butegetsi ndetse abwira n'abaterankunga kugira ngo barebe ukuntu ibintu nk'ibyo byakosorwa. Wowe ntabwo ujya ubona ibintu nk'ibyo ngibyo? Ibyo ngibyo ariko ibyo nibyo nyine positionnement se ubundi mvuga wagize ngo niki? Wagize ngo positionnement ni uguhagarara ukamera nka lettre ya I. Positionnement justement ni ukwiyajita kugira babone ko uhari. Ubwo nyine ukora amatangazo, ugakora amanama kuri ntuza, nibyo positionnement. Kuri wowe noneho twibwirire ibyo ubona abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakabaye bakora badakora uyu munsi. Nta kintu bashoboye gukora kubera ko d'abord iyo muvuga ngo abatavuga rumwe n'ubutegetsi, hari igihe mubona hari amashyaka mukakeka ko ari amashyaka. Ni abantu, ce sont des individus babyuka bagakora statut nkuko nanjye ubu nabikora ejo mu gitondo nkavuga ko nshinze ishyaka. Ibyo bashoboraga gukora yaba yari amashyaka mbikubwire kuko urabimbajije. Bagombye nk'ubu kuba barakoze nka une manifestation wenda bambaye za masque. None se manifestation igihe hapfaga George Floyd ntihari muri covid ko zabaye hirya no hino abantu bambaye masque ko zabaye. Kuki abo bantu niba baropoza nk'ubu batari bakora manifestation n'imwe ngo bayitumize yo kwamagana biriya byabanye ngo bajye hariya kuri Union Européenne? Ntayo batumiza kuko bayitumije haza abantu 31 cyangwa 16, kuko amashyaka nta mobilisation akora. Narabivuze muri icyo kiganiro, amashyaka nta mobilisation politique akora, nta projet politique bapresenta, ntago barokrita, bari position abalideri bashinga za organisation noneho bakipositiona, c'est tout. Ku ngingo nk'iyi Padiri Thomas Nahimana abibona ate? Ngo Padiri Nahimana ureloge de la médiocrité de nos élites. Mu by'ukuri iyo ndi kuvuga icyo ntekereza ko abantu banduka, ko abantu bangiritika, byo ntacyo bintwaye. Habe na gusa rwose ntacyo bintwaye, ndizeye kuri iyo ngingo. Ariko ari igihe ureba umuntu uko ari gutekereza bikaba ngombwa ko abantu babigarukaho. Nguyu witwa Sylvestre wanditse inkuru, Sylvestre Nsengiyumva, abantu bose yarabarangije. Aradukira abasaza twubaha agatuka. Bose yabahinduye ibigoryi, ngo abahutu bose guhera kuri bakayibanda n'amadebe, ibyo bakoze ntabyo bari bazi. Abanyarwanda bose b'abahutu b'abatutsi c'est des cons. Ni amagambo yari muri iyi nkuru, mujye kuyisoma, muze kuyisoma iyi nkuru. Des cons ni n'amadebe. Ubwo rero ibyo kushaka kudukanga ntabyo muzagera muri ishuka. Ndongera kubisubiramo, Banyarwandakazi mu nyumva, buri abutegetsi niba bushaka ko tuganira kandi niho gisubizo kiri, bakavugisha ukuri ku buzima bwa Perezida wa Repubulika, bakabitangaza abashinzwe kubitangaza nka Perezida wa Cour Supreme. Iyo ni ingingo y'5 y'itegeko nshinga, ko Perezida yapfuye cyangwa yabaye ikimuga burundu cyangwa yeguye, niba bituganirize, twicare tubiganireho, dutekereze igihugu cyacu, kuko ubutegetsi nk'ubwa Paul Kagame ntibuzongera kubaho mu Rwanda, byararangiye. Buriya butegetsi bwari ubwe yari yarabwidodeyeho nk'ikoti, ubu butegetsi ntabwo buzongera kubaho, byararangiye. Nibicare tuganire, twumvikane, bahamagara opposition. Sylvestre yayituka yagira gute ntabwo ayisimbura, irahari. Uko ibayeho kose nuko. Ntabwo ubutegetsi bwo mu Rwanda hari cyo burusha abandi. Twicare tubiganireho tubone igisubizo. Hajyeho guverinoma y'inzibacyuho, abantu batekereze uko bacura impunzi, uko bafungura abagororwa, uko bakuraho ibihato byose biri mu mategeko n'itegeko nshinga ribuza abandi banyarwanda kwisanzura no kugira uburenganzira bwa politiki bwuzuye. Twige ibyerekeye umutekano w'ibihugu duturanye, aho kubana imipaka ifunze, turyana, twinjira mu ntambara, twohereza ibitero by'iterabwoba i Burundi, muri Kongo, muri Tanzania, Uganda, tubane n'abaturanyi bacu amahoro. Ibyo ngibyo nitubisuzuma mu mezi 18 cyangwa 28, abantu bashobora no kujya mu matora bagatora ubutegetsi abaturage bishakiye, abaturage bikundiye, barabonye n'umwanya wo gutuza no gushyitsa umutima mu gitereko. Uwo yari Padiri Thomas Nahimana, aho yanakomoje kuri iyo nyandiko. None Sylvestre Nsengiyumva, uravuga iki rero kubasanga ko inyandiko yawe irimo imvugo isesereza ndetse n'ibitutsi? So nabyanditse muri article nyine yanditse mu Gifaransa, mvuga
les élites nyine rwandaises, les élites rwandaises sont médiocres, nta maturité politique dufite, urabyumva. Donc twamye uko za regime zagiye zihinduka, nta na rimwe twiye tugira maturation révolutionnaire, twamye zihindurwa n'abanyamahanga, noneho bo bakadukobota bakaduplasa. Niko byanyene n'ubu nibyo dutegera. Urumva nta muntu mwese muri abanyarwanda, ubundi ntibishoboka yuko mwese muri no hanze y'igihugu cyanyu atari uko mwabyifuje gutya, ahubwo kubera ko ari impamvu abantu bose babona ibintu bitoroshye. Ubundi abantu bari mu bihe nk'ibyo ntibakabaye umwe yana telefone undi bakanavugana, aho kugira ngo umwe avugira hariya hakurya undi nawe azumve ngo kanaka yamuvuze gutya, bise nko gutukana. Ntabwo ubundi kuba abantu bavugana kuri telefone nk'uku turi kuvugana ntabwo bishoboka. iriya ni style yanjye, kuko navuze ko ndi umurevolutionnaire. Nkawe urabona umunyamakuru ufite style nkunda ya kinyamakuru, umunyamakuru professionnel, ariko njyewe ntabwo ndi muri uwo mwanya wawe. Njyewe umurongo nahisemo ni umurongo w'uburevolutionnaire, kandi muri revolution injangwe yitwa injangwe, urabyumva. Nta muntu hariya nigeze ntuka, nakarifiye ibyo mbona. Donc nkabiriya bavuga ngo Patrick ngo uriya Nahimana ngo namututse, no, narebye ibyo akora nuko yitwara, ngita izina ryigomba kwitwa, c'est tout. Ntabwo nigeze mutuka. Ikibazo jitoma no kuri za réseaux sociaux, ndetse wenda n'uriya Thomas Nahimana yibeshyeho, hari ikibazo cya stati. Njyewe abantu bansubiza nkaho ndi umunyapolitiki uhanganye na uriya we dufite statu zitandukanye. Njyewe ndi umwanaliste w'umuturage, ishatse gushinga ishyaka nashinga, ariko ntaryo nashinze. We yashinze ishyaka, afata idarapo arishyira inyuma, avuga ko ari perezida wacu mu buhungiro. Njye ndi umuturage, ntabwo mpanganye nawe. Njyewe inshinzwe kureba ibyo arimo. Ntabwo ari wenyine uvuga, abantu banyuranye mu nyandiko yawe, kuko ni inyandiko irambuye. Nta n'ubwo uvuga ibyo muri iki gihe gusa, uvuga n'ibyo mu bihe byahise. Mbese ni ubusesenguzi ukora unenga. Icyo abantu bibajijeho gusa ni amagambo akakaye ukoresha. Ntabwo ari imvugo wenda wavuga uti ubutaha nakoresha nakoresha amagambo atarariya, kandi nabwo abantu bakabyumva. Nuko wenda ururimi nanditsemo hari igihe, kuko n'ururimi rutari urwacu, njyewe ibyo nanditse nabaga nzi ibyo nandika. Hari nk'abantu bashobora kumva ngo nk'iri jambo nakoresha ngo hariya navuze ngo hallucinant se ibivu niki. Hari iwe yaravuze ngo navuze ko ngo afite ngo za hallucination, c'est pas ça. No, biterwa njyewe ahantu honyine navuze ko les élites b'abanyarwanda turi médiocre et con. Yes. Ni ijambo se wumva rwose umuntu yakoresha abwira abantu bibashye? No, ni ijambo umuntu akoresha akarifiya abantu babyutse mu gitondo isi yose ireba, bakicana hagati yabo bakamarana. Urabyumva? Nuko babita. Ahubwo buriya nabuze, tuvuge ko nabuze ahubwo vocabulaire igifaransa cyarankamanye. Nari kuvuga na debile nkavuga n'ibindi sinki, kuko niko tumeze. Niba uzambwire ukuntu bakarifiye abantu bakora genocide ku manywa y'abaturage babo hagati yabo, nta ngabo z'amahanga zabatenguze kuba genocide, babakarifiye abateretse kuvuga ko ari des cons. Ushobora kumbwira uko abita? None se kubisiga amavuta biratuma icyo gikorwa kitaguma kumera gutyo? Yewe ntabwo muri monarchie, ntabwo turi muri monarchie aho umuntu ajya kuvuga umwami akabaza agaturuna ururimi mu rurimi munuza karindwi mu kanwa kagira gute. Nge nakubwiye ko turi muri revolution, kandi ibyo ngibyo
tuvuga ko ari byo turwanya ngo nyine bya kera n'ibya Kagame ngo yigira umwami n'iki byose. None se kuki mushaka ko hano hanze haba abami bandi tugomba kwirirwa dupfukamiza kandi ntunyumve nabi Sylvestre Nsengiyumva, kuko natwe mu itangazamakuru twemerewe kuba twabona ibitagenda neza tukabiga tugatanga igitekerezo, droit d'opinion. Mu batega amatwi ibyo Sylvestre Nsengiyumva avuga, hari abamubona nk'umusesenguzi w'ibijyanye n'imibereho y'Abanyarwanda ndetse na politike yaba iyo muri iki gihe no mu myaka yashize. Hakaba n'abongeraho icyo akora ko hari ahagera agakoresha imvugo idakwiye, imvugo ikakaye ishobora kuba igira bisesereza. Madamu Sylvie Mukankiko ari mu banenze iby'iyo mvugo. Rero ugiye gukina politike ngo ariko izo politike ni nyabaki. Niba padiri avuze ko Kagame yapfuye, urumva, niba padiri avuze ko Kagame yapfuye akabivuga akavuga ati niba mushaka kunyomoza mumuzane mukamubura, yamubuze kuki mugomba kumwibasira kwibasira abantu ngo bavuze ko Kagame yapfuye. Ese muri se ntazapfa? Ni mu binyomozo, sibyo? Mu binyomozo muvuga muti padiri urabeshya. Ahubwo bagomba kuzana iterabwoba ngo biki bukinjira no muri vie prive yanjye ngewe. Ikindi kandi umuntu mu bantu ugomba ngo ndagije nta soni kwita umuntu nka ndagije Imana Jean Marie Vianney ngo ndagije ikinyabupfura ubwo ngo bikinisha politike ngo muri apoliticien ngo murubaha ngo mugomba kuzamura igihugu. Wavuze ndagije Imana kandi ryo zina rye ndagije Imana Jean Marie Vianney n'umugabo, ndabikubwiza ukuri. Sindahura nawe fizikoma, mubona kuri televiziyo, turavugana turaganira kuko yamfashije gusohora igitabo cyanjye. Uri sinjya mvuga nkora amavideo y'ibi bintu, nka amavideo yo kwigisha abantu, yo gusobanurira abantu, yo gutanga ibitekerezo byanjye uko bigize. N'ubwa mbere ntanze video nk'ingi yiyama muntu, ariko ni wabinteye. Ku ngingo nk'iyi Padiri Thomas Nahimana abivugaho iki? Uyu munsi ni umunsi wo gutangiza revolution ya revolution. Ifirimbi yanyu buri wese ayibikeho. Iyo abantu bamaze kwishyira mu mutwe mu mpinduramitekerereze ko igihe kigeze cya divorce cyo gutandukana n'ubutegetsi bwabarenganyaga, bakaba biyemeje gukora ibikorwa bigaragara byo kwamagana ubutegetsi no kubukuraho, aho ngaho rero bagomba kwicara bagatekereza, bagashyira utuntu tumwe na tumwe ku murongo. Ni nabyo tugiye gutangira gukora uyu munsi. Iyi revolution ni y'ijuru ryonyine. Dore umupadiri ndi kubabwira kandi nzi icyo ndi kuvuga. Ijuru ryarahagurutse ko ibintu bigomba guhinduka mu Rwanda. Ubuse niho nkimenye kuvuga ko ntabivuze kera. Nabyo mbona ari nk'ubutumwa, mbona ari ubutumwa mu by'ukuri. Bakomeje kutubeshya ko batuzaniye demokarasi itarigeze ibaho y'agatangaza. Batubwiye ko bazazatwirukanira ingoma y'igitugu ya Habyarimana tukabaho mu mudendezo. Batubwiye ko nta ronda koko, nta ronda nkomoko bizongera kuba mu Rwanda. Batubeshye. Batubwiye ko nta muganda uzongera kubaho. Umuganda ngo wari mubi, burya ngo wari mubi, ngo nta uzongera kubaho rwose. Baratubwiye ibyo ngibyo. Baratubwiye bati nimutanga imisanzu, ababishoboye barayitanga, cyane cyane ko bayitangaga rwihishwa. Bati nimwoherereza abana banyu, abana murabohereza baca za Kongo, baca za Burundi, baragenda. Abarokotse agafuni nuko barakomeza, barokotse agafuni n'amasasu yenda baracyari. Abatekinisiye ba Kagame ba FPR baraducuritse, baraducuranura, badushyushya umutwe kugera igihe abavandimwe basumirana ntacyo bari basanzwe bapfa. Ndavuga cyane cyane bakavukire abahoze mu Rwanda, abahoze babanye mu Rwanda. Mu Rwanda hari ibibazo, mu Rwanda hari ivangura, ariko abantu barabanaga. Uretse abanyapolitiki bashaka imyanya y'ubuyobozi, abasigaye iwacu twarabanaga, twarashyingiranaga, twararongoranaga, twarabyaranye, nuko twagiye tuvuka. Ntabwo ari byo, nuko twavutse kandi turacyari. Ariko abahungu badushyuhije imitwe, badukubita ibipindi, abantu barahaguruka barasumirana, abashakanye abasehanya abageni baricana, twese tubireba. Kubera iki? Ikinyoma. N'ubu baracyadutekinika n'ukuri kw'Imana. Baradushuka, baratubeshya. Inzego zose barazikoresha muri tekiniki. Baratekinika n'imfu ngo umuntu yiyahuje ishuka rwose, umuntu ngo gitangaza umuntu ngo ishuka riramunize, ngo yaryamagaho riramunize. Ariko ngo kabyara bagiye gutekinika n'urupfu n'ukuri kw'Imana, bagiye gutekinika n'urupfu. Ngo hari umugabo, urupfu nyine rwagendaga rusura abantu, bukeye rusura umugabo w'inyarwenge cyane.
ararwakira, aruha akanyama keza n'akayoga keza. Rwaryamye rwagira icyo rumubwira ko rumwereka ko rwanezerewe. Noneho wa mugabo kubera ko ari nyagenge arabyuka, arasosoka, aragenda buke buke, afata urupapuro, afata liste y'abantu bagomba gupfa nyine urupfu rufite, yikura ku mwanya kuko bari musubiye kuko ari we rukurikiyeho, yishyira ku wanyuma. Noneho mu gitondo urupfu rukangutse uramuga ati wa mugabo wamfashe neza, unyakira neza, ungaburira neza, ndanywa ndatuza, kubera ko ari wowe narinsuye, ndagukura ku mwanya naringezeho, ubwo ngubwo sinkigufashe wowe, ahubwo ngiye guhera ku wanyuma. Basi kandi niho yari yishyize we baramutwaye n'ubundi bantu mushaka gutekinika urupfu muri itonde. Iyi opposition iharanira impinduro mitegekere irashaka ko abanyarwanda biyunga kari agatsiko niba gashaka amahoro mu Rwanda, nibemere Paul Kagame asimburwa. Ibyo bihato byose birimo turabizi, ibyo bihato birimo ari amezi 28 azadufasha kugenda tubikuramo kimwe abanyarwanda bagira ubwisanzure bwo kuba baharanira uburenganzira bwabo uko babyumva, nta bihato by'ubugoryi birimo byo kubuza abandi, byo kwirukana abandi no kubavangura. Mushyigikire opposition iharanira impindura mitegekere. Ariko kandi agatsiko nako gashatse guhinduka kakava mu bugizi bwa nabi, naho kakayerekana ko gakunze u Rwanda katakiri mu iterabwoba, mu kinyoma no kwikubira ibyiza by'igihugu byose, nako kaba kagize neza. Kandi nabo n'abanyarwanda n'abavandimwe, igihugu twaza kibanamo neza dutuje, tugatunganya. Sylvestre Nsengiyumva. En fait, mu gusoza iriya nyandiko d'abord nta nubwo nayanditse nshaka guhangana na padiri, nashatse icyo yari igamije, c'était un article de prospection sociopolitique y'u Rwanda. Hariya nanaliza les élites rwandaises, nkavuga impamvu twabaye mediocre, aho byaturutse, revolution nyarwanda nkayinovizita, nkavuga ko byari icyuka. Voilà, donc n'igitekerezo cyawe kuko abayikoze hari ababibona ukundi ntacyo, abayibona ukundi nyine bazazi babisobanura justement aho gutukana. Njyewe nuko mbibona ni kakayunguruzo kanjye njya nereka. Donc mu kayunguruzo kanjye na revolution navuze ko ari icyuka, kuba yarabaye icyuka ibyara des élites baba n'abatutsi bari mediocre, nerekana uko les deux sortes d'élites que nous évoluer, kuntu baje kuba idiot n'ukuntu naho byatugejeje. Urumva iyo ukoresheje ijambo idiot no kuvuga igicucu mu Kinyarwanda, urumva ko uba kabirije. Ariko Jean Claude, umusanze uri gutema abana bawe, navuga ko uri idiot. Wavuga abo ngabo njye navugaga bariya bagize uruhare mu mpinduramatwara yo mu 1959. Ntabwo nshima wenda ibikorwa bishobora kuba byarayiherekeje kuko hari ababigiriyemo akaga, ariko nge mvuga impinduramatwara ubwayo, kuba byari bikwiye yuko u Rwanda rwakwinjira mu kindi cyerekezo kugira ngo abanyarwanda babane neza kurushaho. Nicyo nshaka kuvuga gusa. None suretse ko wenda abantu batumva igifaransa nandika, navuze ko se revolution itari ngombwa, navuze ko yakozwe nabi n'ababirigi, c'est tout. None ikoze kandi ntabwo navuze ko bari abaparme utubari ibyo, navuze ko kuva barangiye système yubatswe muri nabo ya créé des élites idiotes et médiocres. C'est tout. Twazabigarukaho rwose wa mugani n'undi muntu wenda ubibona ukuri noneho mukazaganira. Wari uriho rwose wikorera umwanzuro, nuko mbabare nagiye nguca mu ijambo. Oya nicyo narangije, merci. Sylvestre Nsengiyumva, ndagira ngo ngushimire cyane ko witabiriye ubutumire bwa Radio Urumuri na RSP Info, uyu mwanya uduhaye kugira ngo ibyo twibazaga n'ibyo abandi bibazaga ube wagira icyo bivugaho. Kandi reka mbwire n'abadukurikiye yuko unafite urubuga rwawe nkoranyambaga rwa YouTube Kabeho Kanyarwanda. Wakoze cyane rero, turakwifuriza ibihe byiza. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ububiligi. Wakoze Jean Claude Kabeho. Nawe utaha Kabeho nawe.